nyere uko namenye rero ishene yanyu yao irwa TV na hari umuntu ishte yanjye umudamu twaganiraga ibintu byinshi bitandukanye noneho yari confidente wanjye reka mbyituko noneho rero agakunda kumbwira ibintu bya narcissisme tukavuga nk'umuntu aturiya muntu afite karakteri y'aba narcissique ariko akumva wapi sindi gusobanukirwa gusa ngashobora kubona ko uyu muntu yitwara mu buryo budasanzwe n'iki kubona ngiye nkavuga nti uyu muntu ashobora kuba afite amadayimoni cyangwa afite amagini uyu muntu ntasanzwe gushya gutyo dore nkumva sibyumva uwo mudamu agahora ambwira ati uriya muntu afite karakteri narcissique ariko ntisinzi usobanukirwe neza icyo bisobanura nyuma rero yaje kunyoherereza link arambwira ati umva uwo mudamu nitwa Violette abakanada turaziranye ati muheruka kera ndamuzi twariganye secondaire wumve icyo avuga kuri bya bintu nkunda kukubwira ndakurikira rero numva neza hafi ibintu byose uri kuvuga nibyo nkunda kubona mu buzima busanzwe ku bantu batandukanye ndavuga what byose bya bintu nibyo bituma rero niyenderaza kuri chaine yawe ndi nkora subscription noneho ntangira kugukurikira nuko urebye nayimenye nayihawe n'umushuti wanjye kubera ko hari ibyo twari twaraganiriye bitandukanye mu kugukurikira rero bimwe mu bintu byatumye numva binkora ku mutima cyane kumva ngomba kugukurikira nibonetse iri mu biganiro byawe ni sincerité ni sagesse uvuga ibiganiro byawe mu buryo buri naturele nawe ntabwo ukabya ibintu ngo kugira ngo ukunde ukurure abagukurikirana hari amashene menshi dukurikira bikarangira unayaretse ugasanga nka title y'ibyanditsemo mu by'ukuri ntabwo bibure n'ibyo umuntu agiye kuvuga cyangwa se ugasanga aravuga ibintu mu by'ukuri ubona nawe yahimbye cyangwa yasomye akabirambika aho ngaho ariko wowe ikintu nagukundiye ni uko uvuga ubuzima uko buri kandi ukabivuga mu buryo buri naturele ubona ari ibintu udashakisha kuri swat ukura mu bantu bakuganiriza cyangwa uvana muri environnement ubamo ibintu nk'ibyo ariko ubivuga mu buryo ubona bwanyabwo mu buryo bwanyabwo ku buryo umuntu yumva yakomeza akagukurikirana ikindi kintu rero cyamfashije mu biganiro byawe ni ibiganiro watangiye kuvuga bijyanye na narcissisme yatumye numva ashaka kugukurikirana cyane kurusha kuko ni sujet abantu benshi bataborde niba ari uko batarayimenya simbizi ariko ni kimwe mu bintu ubona kwica imitima y'abantu n'imitwe y'abantu kubana n'umuntu nk'uwo muri sosiyete ariko abantu benshi ntibasobanukiwe kubera iki kuki umuntu ameze gutya kuki ibintu bimeze kuki umuntu yahiyajisa gutya maze rero kumva ikiganiro cyawe cya mbere wabikoze mu byatumye numva ashaka gufungura amaso n'amatwi kugira ngo ngukurikire numve mu by'ukuri ntangire numve ngora narize ndebe karakiteri nkunda kubona n'ikeze nazitwaramo nteze nafashe uwo muntu gute n'ibindi urebye muri rusange nibyo ngibyo numva byakoze ku mutima wanjye ngitangira kumva ibiganiro byanyu nk'uko nari maze kubivugaho kimwe mu bintu bituma numva nakomeza gukurikirana ibiganiro byanyu ni uko mbonamo ikintu cy'umwimerere ntabwo nkibonamo ibintu biraho by'ubucuruzi by'abahashyi niko dusigaye tubita abantu bakora ibintu unabitabarimo byo gushakisha imibereho tubita abahashyi ibiganiro byawe rero simbibonamo ubuhashyi mbibonamo ibiganiro bigamije kubaka imitima y'abantu kuko ibintu bivuga uko biri noneho rero maze gutushyira suje ya narcissisme kuko nabikubwiye ni ikintu maranye igihe kinini cyane nibaza mu mutima wanjye no mu mutwe wanjye ari muri area z'akazi ari muri mu miryango migari n'imitoya ari mu mashuri iyo umuntu aba yagiye yiga ngiye mbura n'abantu mbona bameze ukuntu rimwe na rimwe bikanankomereka bikumva bigatuma rimwe na rimwe numva nanahindura imyitwarire akavuga nti niba njyewe uyu muntu nkore iki kintu kuki njye ntamwitura nanjye mpindure nanjye nkore nkawe ariko bikarangira rimwe na rimwe nyine kumera uko undi yabaye kugira ngo umwiture ntabwo byoroha impamvu rero nkunda kubikurikira ibiganiro byawe nk'uko nari mbivuze biramfasha umunsi ku munsi bimpa inama z'ubuzima buri munsi
uburyo rero n'umusozo w'ikiganiro gishyashya biramfasha nihutira cyane kukireba kuko mba nzi kuko byanyuze rwose ari isomo rishyashya ndibuze gukuramo kandi isomo ryiza mu by'ukuri ibi biganiro byawe hari aho numva bikora ku buzima bwanjye bwite bw'urushako kuko usobanuramo ibintu byinshi bitandukanye uvuga kwihoterwa ugasobanura uko abantu bikundira mu bandi ibi byose turabibona aho umuntu ashobora kukubwira ati ikintu gikoze kubera ko ngukunda cyangwa se ikisingikora kubera ko ndi buguproteja nawe ukabyemera nawe ukabyemera kubera ko nta experience ufite nyine y'ibyo bintu wowe ukagira ngo nibyo koko ariko nk'iyo umaze kubisobanura kuri ya umuntu akabyumva n'iki urareba ukavuga ukabona ko kweri warashize kweri warashize hari aho wagiye uba victime w'ibintu byinshi bitandukanye kubera kutamenya ibyo urimo abantu bagakina n'umutima wawe na santima zawe bumva baba bafite icyo bashaka kugeraho ariko wowe ukaba naive inama rero ugenda uduha izo za narcissisme uko watwara umuntu ufite caractère narcissique uko wabana nawe uko wamufasha uko usobanura iby'ihohoterwa mu ngo ihohoterwa emosiyonere ihohoterwa psikolojike n'ibindi n'ibindi mu by'ukuri ni bihura cyane n'ubuzima bwite bw'umuntu wenda wambaje mu rushaka ariko no muri vie professionnelle nayo hose ubona agenda ahura nabyo ni ikibazo rero gikomeye mu by'ukuri mu nshako nyinshi cyane cyane z'abanyafurika mbivuge nti kuko ni ikibazo kikiri un peu tabou reka mbyite uko abantu ntibashaka kubyerura nk'ikibazo barabihuza cyabihuza n'umuco baracyabihuza n'ubwisanzure abagore bahawe bo bakabyumva ko ari abagore bari kwivumbura abagore ubundi bakwiye kubabazwa akakinagazwa akagira ngo utakihangana niba ashaka kuba umugore biracyari ibintu biri aho bihishahishe abantu badashaka kuvuga no kwemera ariko ni kimwe mu bintu biri gusenya ingo nyinshi cyane ni kimwe mu bintu biri gusenya ingo kuko buriya kubana n'umuntu ufite iriya karakitere narcissique ntabwo ari ibintu byoroshye kuko ni ibintu bigenda byica ubuzima bwo mu mutwe bw'umuntu n'ubuzima buri fizike nubwo abantu batabibona ariko ni ibintu a long terme umuntu agenda abona niba uzabona umuntu wabaye wasafaringa atocaringwa nyuma y'igihe runaka umuntu agazatangira kudevelopa ibirwara bikomeye amakanseri agatangira kudevelopa amahipertension amadiyabete abantu ntibamenya ibintu byaturutse cyangwa amatumeri yo ku bwonko nawe niba yahohoterwa aherewe kera akorerwa akaryibikamo imbere kuko avuga ngo niko sosiyete ibitegeka niko bimeze niko zubakwa ugasanga ni ibintu biri aho ngaho nshobora kuba natandukiriye ariko ngarutse ku kibazo mu by'ukuri ni ibintu ibiganiro byawe biturusha cyane ku buzima bw'urugo rwanjye n'ubundi buzima bw'izindi ngo kuko nazo zirahari nkurikije wenda abo tuba tuganira n'iki nazo zirahari mu by'ukuri njyewe mu buryo buri personnel nta myitwarire navuga imbonekaho nk'umuntu ifite aho ihuriye n'ibyo twagiye tuvuga bya narcissisme cyangwa ihohoterwa n'iki ubundi ni umuntu wagiye nkunda gutangazwa no kubona abantu bafite iriya karakiteri kumva ukabona nk'umuntu akoze ikintu si wayi kubera iki nakunze rimwe na rimwe no kujya ngira ibibazo nk'ibyo ngibyo dufate wenda nagiye nko kuri banki ngahagarara si byo wenda nsanze umurongo wemera ngira abantu icumi ngahagarara nkumva ndi uwa cumi n'umwe kandi nkumva nta n'ubwo ari ibintu nkwiye kumva ko nkwiye kurekarama kubera ko naje ntinze nyine ngomba kuba uwa cumi n'umwe njye nkabifata uko nguko kandi nkumva niba imbere yanjye nabona wenda hari abantu basa nabi b'abaturage n'iki nkumva muri njye ngomba kubarespekita kuko bahantanze bafashe umwanya wabo barazinduka ngomba nyine kubyumva uko niba ngiye gusenga ngasanga hari abantu bicaye imbere yanjye ubwo ndahagarara numve ko ari uko ariko ukabona ari nk'umuntu uje yakererewe n'iki ukabona araje ukabona afite ubwira bwinshi cyane bwo gushaka gutambika ku bantu bose cyangwa akumva ko ariwe muntu ufite agaciro kurusha abantu bose bari aho ngaho ngahora nibaza ubwo ni urugero ruto ntanze ariko ukabona umuntu ariye importance muri sosiyete nk'aho ariwe muntu ibintu byose wifitiye droit cyangwa se ugende mu muhanda utwaye nk'imodoka ukabona umuntu ageze nko kuri zebra crossing hari abanyamaguru bategereje ukabona umuntu ashobora guhagarara ngo abanyamaguru bahite ubone yihuta cyane ashaka kwereka abanyamaguru ko ntaho bagiye eportana nabo bagiye mu kazi nubwo bagiye n'amaguru ariko n'abantu bo kubahwa ngahora nibaza ibyo bintu ubwo kubyibaza rero nibyo byatumaga ndiginga cyane nshukura kurusha kugira ngo menye ngo ariko kuki uyu muntu ateye gutya rero niba ari umuntu ndi hafi rero kurusha mu rugo cyangwa mu ishuri cyangwa mu kazi
byatubonye ushaho kunibaza cyane kuko nabaga nkurikira buri action yose akoze nkumva ndashaka kwibaza impamvu why kugeza ubwo rero naje kubona igisubizo ngikwe kuri channel yawe wenda n'izindi ndeba n'ibitabo nsoma niki ariko mbyukuri imbarutso yabaye ikiganiro cyawe cya mbere n'ubuse kuri narcissisme yabaye nk'imbarutso yatumye mbikurikira naje rero kwisanga mu burindi victime mu buryo bw'icyo bitandukanye ari mu kazi ari mu rugo ari mu muryango ari hehe wisanga ari victime yabo bantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi ku buryo byanteye kumva ko ngomba kurushaho kubisoma no kumva amarecherche yaba yarakozwe ku narcissisme kugira ngo turusheho kunyubaka no kumfasha kuko ari ahantu wagera gukumva urihebye kumva mutangiye kwibaza ibibazo byinshi z'amakosa n'ayange se n'ibyo utera ibi bintu iyo umaze rero kubisobanukirwa hari aho wumva uvuye n'aho wumvugeze ese nyuma yo kumva buri victime haba hari ibyahindutse mu buzima bwawe ese byaba byaratumye utakaza icyizere ko bizakemuka cyangwa se wabonye ko hashobora kuboneka inzira yo kubisohokamo urakoze nyuma yo kuba victime yo kumenya ko ndi victime hari cyahindutse no kuvuga ngo iyo umaze kumenya usobanukirwa na bimwe mu byo wibazaga bigwa kumenya umurongo kugenderamo bimenya bituma umenya gufata ingamba niba wari naive ukagerageza gushyiraho ingamba nawe zituma rimwe na rimwe wirinda ibintu bikomeza kugukomerekereza umutima ukagabanya izo manipulations zigukorerwa nawe rimwe na rimwe ukagerageza kwihagararaho no gushyiraho limiti kugira ngo kuko nyine iyo ukomeje kujenjeka nk'umuntu utari uzi icyo uko ibintu biri kugenda birangiza ari wowe bikomerekeje ubwo rero kubimenya iyo ubimenye kuri victime muri situation nk'iyo ngiyo biragufasha kuko hari ingamba zimwe na zimwe ugenda ushyiraho kuvuga ko rero byatuma utakaza icyizere ko bitazakemuka cyangwa se ukabona ko bizakemuka ngendekereza ko wenda ntiwahita ufite icyizere ukomeza kugerageza ariko ntabwo kuba victime muri y'umuntu ufite karakteri narcissique wavuga ngo ni ikintu ushobora kurwanya uyu munsi cyangwa ejo ukakivamo kuko nk'uko wakunze kubivuga mu by'ukuri nanjye narabibonye n'abantu badahinduka n'abantu bari teti ni ukuvuga ngo abazi ko ari mukuri ntabazi ko arwaye ntabazi gute kumuhindura rero ngo umubwire ngo iki kintu kirambangamiye kireke ashobora kukireka uyu munsi ejo akacyongera noneho akacyongera n'ubukana bwinshi ndabona abantu bahora b'insisita cyane cyane ko baba bumva ibyo bari gukora ari duwaza ni umuntu rero ushobora no kubwira uti wenda ahantu ubangamiye umuntu cyangwa se ahantu urambangamiye ahubwo akakubona nk'aho uri umusazi cyangwa se ari wowe uri kumubangamira ahubwo kuko aba yumva ari gukora ikintu afitiye duwaza zose zo gukora ntabwo rero ari ikintu wavuga none ahangaha ngo ni ikintu wasohokamo ntabwo ari ikintu cyo wahita ubonera inzira zo gusohokamo ako kanya biragoye muri makeya biragoye nawe ukunda kubivuga ko bigoye sizi niba binashoboka nkurikije uko nagiye mbibona sizi niba umuntu ufite karakteri narcissique ashobora guhindura cyangwa guhinduka ni ibintu bigoye cyane kuri njye mu cyizere cyo kuba nabisohokamo cyangwa se kingana iki byaterwa byose n'ibyo umuntu abisohotsemo hari ubuhamya nagiye mbona abantu batanga ubuhamya bavuga ko niyo utandukanye n'umuntu narcissique cyangwa se ukamuhunga iyo amaze kugufata nk'umwe muri proie ziwe ntabwo akurekura vuba kuko akuboneramo imbaraga ntabwo rero byoroshye kuvuga ngo ni ikintu wasohokamo cyane cyane wenda yari ibintu biri mu muryango biri mu bantu bubana umunsi ku munsi ntabwo ari ikintu wavuga ngo ni ikintu wasohokamo ako kanya kereka hari kumva bacika burundu ukazajya nk'ahantu batazongera kukubona kongera basa nk'ubibagirwa burundu ibyo rero ntabwo byoroshye nabyo mu by'ukuri icyizere cyo kubisohokamo kiri hasi cyane kuko
na mbere yuko menya ko icyo kibazo gihari cyangwa ubwo burwayi buhari hamwe batantaga kuvuga utari kuwenda uyu muntu wamuganiriza bamubwira ntari kuwenda hano witwaye nabi iyo ubigenze kubyo ariko byiza kurusha ahubwo yanga ahubwo akwereke ko agiye kugerageza gukora les efforts zo gukosoka ahubwo bamubikurenza uko wabitekerezaga kuko akiri ikintu cya bras de fer nawe akagufata nk'umuntu ushaka kumwataka nawe agakora agakreya system mekanizme za defense kubyo nabo biba bibikurenza imwe muri izo mekanizme ni nk'uko kureka gutazanya kukuvugisha na rimwe kugusebya kukwandarika kumefia gutocaringa mu buryo cyangwa ubumwe cyangwa ubundi bwa buri bwo magambo akazi ari ubw'incyuro ari iby'iki donc bigatuma wirinda ukavuga ngo hari ahantu agomba kongera gutusha donc ni imwe muri manipulation zabo biragoye rero kuvuga ngo ni umuntu ushaka guhindura cyangwa ni situation ushaka gusohokamo mu buryo bworoshye it's not easy nk'uko waba ubitekereza ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye pe icyo kizere rero kiri hasi cyane sinajya pourcentage runaka ariko kiri hasi yare ingamba umuntu arazifata wenda uzajya ugenda n'abandi ba victims bandi nikubwire ariko icyo nakubwira cyo nuko ingamba yo gusohoka muri kaje umuntu narcissique aba yagushyizemo ntabwo ari ingamba zoroshye urazifata uyu munsi ejo zikongera zikavaho kuko ubundi burya ikintu cya mbere gishobora gukemura ikibazo hagati yawe n'undi muntu ni ibiganiro so umuntu narcissique rero nk'uko akunze kubivuga ni umuntu uhindagurika nk'ikirere kandi utagira promise uyu munsi ikintu umuntu akiganira akacyemera ejo ugacyajya gihinduye ikindi cyangwa akagikora mu bundi buryo butandukanye n'ubwo yagikozemo ariko byose bikarangira ingaruka ziba izazindi ushaka wenda kuvuga uti reka ntange nk'urugero ushaka wenda aravuze ati wenda nk'ubujije wenda gukururana n'abantu bo muri famiye n'urugero mu kubikubuza kandi ashakisha impamvu zose zifatika zituma wumva ko ari byo koko for example ashobora guhimbira nk'umuntu akaba wenda yasomye nka chati bagiranye n'umuntu runaka none iyo chati we akaza kwiheraho akakubeshya ko wa muntu ari we wabimubwiye kugira ngo abateranye icyo gihe wowe kubera uburakari uhita wanga wa muntu ukavutse inzongera kumuvugisha n'iki kimwe rero mu ngamba nagiye mfata n'uko kutumva nk'amabwire yavuzwe n'umu narcissique kuko amenshi aba yuzuye ibinyoma kugira ngo akumanipulatinge ariko at the end of the day birangira n'ubundi za ngamba zivuyeho kuko niba ari umuntu muba mugomba kububana umunsi ku munsi muharane umunsi ku munsi hari ibyo aza akakubwira kandi yashatse n'ibimenyetso akakongera akakudrivinga muri yantuze muri ya manipulation yiwe ukaba wabyemera rero ni ukuvuga ngo ingamba zo gusohoka mu buzima ubanamo n'umu narcissique cyangwa ubuzima bw'umu victime ntabwo ari ingamba ushobora gufata uburyo ngo izi ngamba ikibazo kizivanyeho completement ubu ni intambara ihoraho ni intambara ihoraho kandi ni intambara uba urwara n'umuntu utari sensible ushobora kuba uri kurwara n'ikibazo wowe ubona ari ikibazo we akabona si ikibazo kuko deja we yagikoze yagitekereje nubwo ari ukugira ngo abantu muzagereho muhurira za ngamba zigira icyo zigeraho biragoye mu uwo tubana nta cyizere gifatika gihari cy'uko ashobora guhinduka ibyo nabivuze mu gisubizo natanze hejuru ibintu byose akora cyangwa bakora abantu bafite kiriya karakiteri ya narcissique narcissisme ni abantu bahora bumva ibyo bakora ari byo uburyo buriya ni abantu bakritika cyane ashobora kwicara agakritika umuntu wakoze ikintu kiri cyo aho gukumirwa ukavuze ibi ni ibiki ndikubona ndikumva cyangwa ukumva nturi kubyumva agakritika umuntu wakoze ikintu cya nyacyo ahubwo we uri gukora ikintu kitari cyo ugasanga niwe wumva ko afite ukuri biragoye rero kuko umuntu ashobora guhinduka biragoye pe biragoye cyane kuko buriya utagira udakora examen de conscience wicara uvuge ngo ariko ahantu ndakosheje ahantu ngize nabi nawe ubwo wanze wibone ko icyo kintu ukoze nabi kabone niyo wowe utasaba imbabazi ako kanya ariko wagize iyo conscience yuko ushobora kuba ugize nabi cyangwa ushobora kuba uhemukiye umuntu ushobora guhinduka kuko uri umuntu ahinduka ava mu kibi ajya mu cyiza
iyo uzi ko uri mu cyiza ushobora kuva mu cyiza ujye mu cyiza nyine uri mu cyiza already niyo mpamvu rero buriya umuntu narcissique ntashobora guhinduka njye niko mbibona ntashobora guhinduka kuko inshuro zose nagiye nganira n'abantu bagiye baba muri izo situation akubwira ko inshuro zose yagerageje byarangiye byanze abenshi barasenye abandi babaye mu buryo bw'imarerezi ariko guhinduka byo c'est impossible ikibabaje bintu no muri ibyo byose nuko wowe w'umu victime wabo niyo wakwemera guhinduka ukemera gukomplyinga ku byo bashaka nta na rimwe azicara yumva aranyuzwe urakubyumva dufate niba kubwira ati wenda sinshaka kugira inshuti cyangwa se sinshaka kugendana runaka runaka ameze gutya agashaka ibintu akarambika aho ngaho byose wenda byukubiye wa muntu n'umureka ejo ugashaka indi nshuti yindi ntabwo azigera yumva avuga ati birahagije kuba undi yabiretse nawe undazamukuza noneho ugera uvuga uti oke reka none inshuti zose zisanzwe mpurirana zo mu kazi no mu buzima busanzwe nzi reke reka wenda basingenda n'inshuti za famiye naza zazikubuza neza kubuza ati sinshaka kugendana muri mu kazi wawe sinshaka kuvugana na nyoko kuko sinshaka kuvugana na mama wawe mama uvugana ibiki muri abantu ni abagushukana abatuma utubaka akamaze akaguca ku bantu bose ni ukuvuga ngo rero guhinduka ko ntibishoboka kuko niyo wagerageza wowe kuvuga ngo reka mworohere wenda bigatuma ahinduka niyandi n'ubundi azakomereza kuko ntibajya banyurwa ikindi rero kigoye guhinduka byo bw'umupartenaire umu narcissique ntabwo bishoboka kuko ndeje uzarebe niyo abantu bamaze gushyingirwa umuntu utarahindutse mbere yuko mushyingirwa ubwe ntabwo azahindura ingeso runaka reka dufate niba wenda ari umuntu w'umusinzi arasinda wenda mukiri abasore mukiri abafiyanse arasinze mukiri abajeni marie uko mugenda musaza na tutigeze kuri bwo azareka gusinda ntabwo bishoboka ahubwo bizarushaho kuba bibi niba atarashoboye guhinduka mbere narcissisme rero ni ikindi kuko ni uburwayi umuntu aba atabona ko afite kandi urabona ko ari umuntu urwaye kwishyira hejuru no kumva ko ari perfect mu bintu byose urumva rero igihe uzi ko uri perfect waba uri guhindura iki se ntabwo bishoboka ni ukuguma hamwe cyangwa ukaharenza kuba mubi utekereza ngo uri kwa meilleur icyo nasorezaho rero ni uko nakubwira ngo kuhaje ibiganiro byawe bifasha abantu benshi buriya aba ntabwo bifasha nta n'ubwo wumva wakomeza kandi ukomeza ni uko hari abakuha comment bati duhe iki kiganiro ukomeza gukira gutya bituma nawe izi kuhaje urazifite nakomeza rero kwifuza ko ukomeza kuduha ibiganiro byinshi bitandukanye kandi turagukurikiye ikindi nakongeraho ni uko nimba afite inyota afite icyaka cy'uko hari igihe cyazagira iyi ndwara ikamenyekana nk'indwara irimo kwangiza cyangwa kuyogoza sosiyete ingo muri rusange uburiri bw'abana n'ibindi abantu ntibabibona ariko ni kimwe buriya mu bintu birimo kwangiza virusikolojike z'abantu ni ukuvuga ngo byanibwa ko kera mu itegeko rya divorce mu Rwanda barebaga ko umuntu iyo yabaga gusa yaciye undi nyuma akagaragaza n'ibimenyetso ko yamuciye inyuma icyo cyonyine cyashaka gutuma mutandukana ariko ubu ndashima ko bongeyemo no guhoza ku nkeke buriya guhoza ku nkeke umuntu ashaka guhoza ku nkeke wenda atari umuntu narcissique ariko mpamya ko byibuze 80% yakagombye kuba ari we kuko nibo bantu baba barira batababariye nibo bantu bahora batoteza nibo bantu bahora bacyurira nibo bantu bahora bababaza bivuga ngo iyo ababaje umuntu we yumva ibyishimo bizamutse urumva rero mu by'ukuri aho abantu bageze aho usanga umugabo yishe umugore ukumva abantu baravuga ngo bashyizeho centre yo gufasha abagore bafashwe ku ngufu sinzi niba n'abagabo bafatwa ku ngufu ariko abantu ntibashyireho un point d'interrogation bavuge bati se kuki bigeraho umugabo n'umugore kugira ngo umugabo afate umugore ku ngufu yashatse ibyo byagenze bite ni bwa burwayi bwose buri mu mitwe y'abantu ni bwa burwayi bw'imitekerereze n'ibyo byose usanga rero iyi ndwara niba idashyizwe hanze ngo ivugwe igakomeza guhuzwa n'umuco bizaba nabi kuko n'abana bazakura muri ya sosiyete cyangwa muri rwa rugo urimo wa umwe muri bo w'umu narcissique cyangwa se bose abana narcissique uwo mwana azakura ameze gute
yangu mwana usanga bakura nibikomere usanga mwana bakura bica abantu umwana gakura ari deprimé umwana gakura kuburyo kuri bwo gukora ikintu kibi abemba ari imbyoro cyo kuyakuze ari byabona ukura ntandaga gaciro ari umwana urangwa n'ikinyoma ari umwana urangwa n'ibiki abemba kuri bari ibintu byoroheje kora kuri yakuze abibona gukora hemuka kumana ibintu byoroheje Sosiyete yacu irimo kwangirika cyane irimo kwangirika uburwayi buri mu bagabo uburwayi buri mu bagore numva rero nifuza ko hari ikintu cyazatuma ibintu biva ahantu bihishe bibi bigaseruka bikajya hanze bikamera nk'ikirunga kirutse abantu bakamenya ukuri wenda nkawe ubikoramo cyane uzadushakira ibyo bintu byazasohoka hanze bikavugwa bikamenyekana nk'uko za feminisme zagiye zijya hanze abantu bakazirwanya ariko wenda abantu bagakomeza nyine kurwana nabyo mu myumvire yabo no mu myemerere yabo kandi bikamenyekana simvuze ko ndi mu feministe sinzi n'ibyawe cyane n'urugero natangaga ariko nifuza ko hari igihe cyazagera mu mbaraga mwashyira hamwe n'abaganga babyigiye n'iki kintu kikasohoka abantu bakakivuga kikakuba ikintu kiri mu kiwiwa mu mfufu kikaba ikintu gisohoka abantu bakakivuga abantu bakakimenya n'aba barwayi bakamenya ko barwaye kandi bikwangiza sosiyete bigafasha bigafasha naho ubundi ubujya kubona ugabona abantu baratandukanye batari kuri mugabo katakubita umugore uriya mugabo katamuca inyuma uriya mugore kafite umurengwe ariko ntibazi ko yamwishe mu mutwe byarangiye abantu rero umuntu akaba muzima nta byishimo agira kubera ko abana n'umuntu urwo rwose rwose w'ibyishimo byagira rwose akahabloka ariko abantu kuko batabibona bakumva ko uwo mugore yari umunyamurengwe yari uko ahaze cyangwa agize gute gusa ngo bireza interpretation yiwe ariko mu by'ukuri ni ikibazo gikomeye kandi cyubagarije sosiyete n'ingo muri rusange n'imikurire y'abana cyane cyane ubuzima bw'abana bwo mu mutwe n'ubw'abavictime babo bantu numva rero icyo narangirizaho ngushimira cyane kandi kumbwira ngo kuhaje imana ikomeze iyo bari intambwe zawe n'ibitekerezo byawe